Mumeze gute n'inshuti z'ubwiza? Uyu munsi nje kwereka ukuntu watega agatambaro ushaka kujya ahantu mu buryo bukoroheye pe, ukagenda usa neza nta bintu byinshi bikugoye. Mbwira abatameze neza mukomeze kwihangana, naho kurira kwararira umuntu nijoro bwacya mu gitondo impundu zikavuga, bwacya mu gitondo mukanezerwa mukishima. Yongeye kwereka ukuntu watega aka gatambaro mu buryo bworoshye butari butware iminota myinshi pe. Mu minota mikeya cyane, kumwe umuntu aba avuga ati ngiye kujya kurepeta, ngiye kujya ku rusengero, ngiye kubereka nk'utumoderi nka tubiri. Mumbwire ari ako mbere ngiye kubereka cyangwa aka kabiri. Ati ngiye muri répétition, ngiye mu isoko gutyo nyine, cyangwa ndi mu rugo ndashaka gutya. Bose barabitega da. Bose basiga gutya umusatsi, uri kumva? Aho warangiza ahangaha ukazirika, ukumva ko bigize gute bikomeye. Intego ntabwo iba igoye, kandi ukabibona ukumva wabikunze, urashaka ubitega ukabura, sorry, ukumva we ntabyo ushoboye. Wapi, nawe urabishoboye. Si ubibonye ukuntu nkarasaka? Ngiye kubereka utumoderi tubiri twiza tworoshye, ugahita ukaraga. Mbonye akanasize gatoya, biterwa n'umutwe wawe. Aha warangiza ugahita ugobekeramo hano. Aha noneho urumva ko bikomeye. Urashaka uburyo bwose biringanira, aka ngaka ntigasigare. Aha ngaha biba byiza iyo ugiye umanura, ariko hano kagezeyo, sibyo? Kubera uba usize umusatsi ni byiza iyo ushaka nyine aka ngaka uhita ukazana imbere. Mama papa bimeze gute? Wiyambariye akajipo kawe cyangwa se agakanzu keza, ibi ngibi wabitega pe, kandi urabona ko waba uberewe. Kagutega ibintu bijagaraye ntabwo ari byiza. Iyi ntego urabona ko ituje. Iyi ni intego ya mbere nkweretse. Uramutse ubigenje gutya, urabona ahantu wajya hose batavuga ati uyu mumama ni umusirimu. Intego yacu ari nziza. Kankwereke iyindi ntego ya kabiri. Sinaberetse inyuma, nahaberetse abantu mutaharebye ntimundenganye kuko nahaberetse. Kambereka kandi gashya cyane mutari muzi, mutari mugize gute muzi. Simva ku musatsi hose kamafuta hose, ukagobekeramo aha munsi. Warangiza ukazirika. Si ukugobeka nako ni ukuzirika. Nurangiza urakazana ugakarabye. Ushaka ko gacaho kameze kuriya, ntabwo ugashyiraho kareba hasi, uhita uza agacishamo hano kikaraze. Kugira ngo tugakoreshe akamodeli keza. Wow. Nze mbereke n'inyuma. Udafitemo umusatsi, udafite umusatsi, nkwibutse ko wajya ubanzamo agafire, wabanzamo agafire. Wow guys, ngambwira iyi ntego uri kuyibona imeze ite? Geta ugahita ushyiraho gutya aka kamodeli kawe. Wow, murebe n'inyuma mumbwire ubonye bimeze gute. Urabona ko sore wigize igitambaro ariko kugira ngo kitakugera mu maso, ngambwira urabona iyi modeli mberetse yoroshye gutya nshyashya, imeze gute? Andika muri comment ari iya mbere ari n'iyi ngiyi, kugira ngo njye mbagezaho utuntu twiza tw'ubwenge gusa. Nsaba wowe utarakora subscribe, kora subscribe, ukore share, like na comment, kugira ngo tujye tubana mu bindi biganiro by'ubwenge tugira hano kuri Fofo TV Show. Ndabashimiye rero, mugira ibihe byiza.